banyitaga umugore urumva kwa muganga yes naho kwa muganga no hanze no mu buzima busanzwe ubundi abantu benshi banzi ku izina ry'umugore nge nabaye umugore yitwa gasura mbaya akaguru kumubabaro yase koko yari afite isura mbaya yari mubi ntabwo yari mwiza pe yabaza umuntu warize kujishwa kaza y'inkovu yarafite inkovu itewe na marira yarize imyaka igeze mu 5 n'ukuri pe mu ijoro ryo kuwa gatanu pafi bucya kwa gatatu twa 2016 ku itariki 22 kuwa gatanu baramuroga abo musazi ku gicumba ntabwo cyashakana n'uriya mugabo manishobora byose reka ngubwire baramuroga atubwenge ave wabo ndamagara ndababaza ati tuza dusabe toya bigera saa 10 aramamagara arambwira ngo bebe ndamubwira ati karemesho kubaza ikibazo ndamubwira ati kimbaza n'ubundi bwapfuye arambaza ngo umunsi wa mbere tubonanira kwa masasu kambwira ko nkunda koko wabivugishije ururimi rumwe cyangwa n'indimi ebyiri icya kabiri umunsi umbwira ko bifuza ko twabana bebe mbwize ukuri warankunze saa moya cyari maze kugera saa 3 banze kudusezeranya muhagaze ku rusengero cyane twaparitse ndavuga ati sintara turasezerana bya bintu biragaruka bya bintu bamurose byo kutorongera akabura ubwenge noneho bihindura isura bikajya biza bikamufata bikamukubita hasi yaba ari muri toileti agiye nko mu bwihorero nkasanga yicaye akanywa amaso gutya nkamenya ko byamufashe amaso yakanutse yabaye umutuku bezozira nkazimufasha hanyuma namara kumukemura muri ibibazo biraho nkamujyana kuryama ubwenge bwagiye katerura nkajya kuryamisha yikubise hasi mutamuterura mujyana kwa muganga ngeze kwa muganga basanga ndiva yavuye mu mwanya wayo saa yine n'iminota 17 ahita abyara umwana amubyara neza amaze kumubyara ahita arwara uburwayi 3 tutazabuturuka ibyo uyu mwana w'umuhungu umwe yaguhanuriye donc yaramubyaye ahita arwara uburwayi 3 nkubwiye ahita ajya kuri bomboni kumwuka ahita arwara uburwayi gutya bwo munda kuvama munda hazama amazi menshi yenda kubastinga anava akakurura akakura muri kuveza narangiza akagafata agatafatika k'ikiro na 1500 kajya gambura ayiwe bene wabo ko mbere babigenje bari bose barataha mumaze gushyinga sigara ndi jenyine chapeau teo uretse ko nize kubabarira ntabwo umuryango wabo madamu nakawubabariye warambabaje bose barataha ku buryo n'abantu benshi babyibajije ko babizi ko asize uruhinja ruri muri kuveze ndi n'umugabo n'uragize ibibazo bashikibe barumuna be baritahira mukecuru aritahira banyirasenge baritahira imiryango yabo yose baritahira buri modoka barataha nanjye makorwa njye kugorwa mu bitaro nangira n'ubuzima gukomeza guhanagura uruhinja niga kuranjika niga guheka ndabyimenyera abaganga bakambwira ngo fate swime va mu miteto kibagabaga abaganga baho barabizi ne nabaye nk'umusazi nkafata aha akangana kakiyubikaho kunda ari ukuntu bambwira ngo ni niyambure hejuru kakiyubikaho nk'iya nkamba gutya kugira ngo akomeze kumva ubushyuhe aho bita muri kwangura mbonye umwana ameze gutyo ndakaruka kaminuza nayo ndayihagarika hari ikintu kijya kindya na madama tujya mubwira tukarira twe kuba ndafite lisansi wari bigerageza pa teho komera igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru Chizi chargwa mona batowe na Yesu Amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Beura washyingiwe Beura bisobanura washyingiwe mu Kinyarwanda bisobanuye umugeni wa Kristo
mu moko ataramwe mu madini menshi yatandukanye mu bihugu mu mico no mu ndimi zitandukanye nitusogeza pamphlet ngize umugisha wo kubana na mwene data ni munyemerere tumwakire tumuhikaze yadusuhuza natwibwire hanyuma tuzi kugenda tuziranye ni karewe reka ngire ntyamba suhuze abakunzi ba do kandi twishimikaze muduhaye twishimikaze muduhaye ikindi nejejwe no kubana n'abantu bose bakunda Beura ya nitwa Niyonzima Toneste ndu mugabo ndubatse fite umugore n'abana batatu nagiye nifuza kenshi kubana n'abantu b'Imana kuri icano iki cyari giye cyo kugira ngo rero tubane namwe Imana nibishimirwe amen natwe twarabyifuje twagiye twumva ubuhanya bwa hirya no hino ariko kuvugamo usimbuka ko wenda yaba gatari yo ntego yo gutanga ubuhamya wari ufite aho biratuma twifuza ko twazahura tukaganira kuko warabona abonye reka mvuge gutyo igituma duhamagara abantu ngo tugukorane ibiganiro by'ubuhamya nuko tuba tubabonyemo isomo rikomeye abandi bakwigiramo ni nayo mpamvu muzabona abantu bagize amahirwe yose yo kwiga by'umwihariko kugeza kuva ku cyiciro cya rusange turonkome kuva mu wa mbere cyangwa se mu ubwo ni mu wa karindwi kuri bamwe kuko banabiga oya n'uyu munsi ariko none si uyu munsi ntitugira 12 bura no wa karindwi no wa karindwi yego tugira rero 12 ubwo hari no wa karindwi mubona ko abari mu bigisha bigisha ibintu bitandukanye kera muri primaire ngewe nigishwagaga na mwarimu umwe simbizi ariko harahanaje kujya kwigisha muri primaire nsanga tujya twigisha turabana mu menshi batandukanye ariko mu gihe cya primaire yacu higishaga mwarimu umwe akigisha amasomo yose yego ariko tugeze muri secondaire hatangiye kujya haza abarimu umwe wa physics akinjira wa math agasohoka w'ikinyarwanda akinjira w'igifaransa agasohoka w'icyongereza akinjira wa geography agasohoka gurutyo gurutyo ariko byarabatondaga kubera ko mwarimu aramenyera umwe ntabwo nari nzi gutandukanya physique na math mu mbere secondaire byo none uhuntu umwarimu bitwishaga yabagarumwe akaba iryo amasaha akurikirana akabavuye muri physique agahita akomereza muri math kandi physique yo muri secondaire niyo mathematique yo muri primaire nicyo kintu cyantunguye byarakugora impamvu rero nzanye mu rwo rugero ni ukubera ko niyo tuganira n'abantu hari ubona ari umuhanga cyane mu kwihangana ariyo domaine ye ariyo somo yabasha kwigisha kandi akaba yihanganira ibigeragezo ubwo ushatse kuvuga ko hari abantu bamenyere ibigeragezo se ahubwo ya ahubwo babyize babyize iryo somo babasha kuryigisha abandi ko nta muhanga w'ibigeragezo ahubwo nta muhanga babyize yego by'umwihariko hari abiga ibigeragezo ariko mu buryo bw'urushako hari abiga ibigeragezo mu buryo bwo kwihanganira imibabaro hari abiga ibigeragezo mu buryo bwo kwihanganira uburwayi n'ibindi bintu icyo gituma tugenda tuvuga ngo uno mwarimu tumuzanye yatwigishiriza rino somo rero munyeshuri nkurikiye mwene data nange ndi umunyeshuri ariko ubuntu we kano kanyindi na directeur kuko ni ngiye kuyobora iki kigo yego ariko nanyu nkeneye kwiga yego by'umwihariko ku bijyanye n'ubushako rwabo rwa mbere ndashaka kuduhanya tewo twinjira imbere ariko umuntu wese unkurikiye nushaka kuba ukurikiye iki kiganiro urebye thumbnail cyangwa se cover gifite cyangwa titre ariko ndakwinginze ntugisubike kubera ko tugiye kwiga misomo rikomeye kandi ndanagushimira ko wize neza kirya gihe uko waryize rwose uko ryakugoye kuko hari igihe nyine umuntu yari kwigashyira amaguru mwibase kwanga adasinzira cyane hari igihe inzara imwica n'iki ibyo byose ndagushimira ko ubu kikwicaje aha ni diplome hafite n'undi muntu wese uri kwiga narwa no kwanga diplome ayigire nyemerera mbanze nsenge Theo ntaza kugumana nibyo narenye uziko nibyo nange kubwira ntabwo waretse tukabanza tugasenga yego tugasengera abantu imana nayo ikaze kaba natwe muri iki kiganiro buriya amacano ni menshi muri iki gihe wabonye ko hari abantu nubyiyumvishije ma itakere ya cano ariko biba byiza iyo abantu nibuze bakurikiye cano y'umumaro
cyano ishobora gufungura ukareba ukumva icyo kiganiro urebye haraho kigukuye naho kikugejeje nyemerere dusenge twinginga imana mana mu izina rya Yesu ndagushimiye urero rakiranuka ibihe byose ntuhinduka haleluya uko warikerane kuri kandi kuzahora iteka ryose wakoze kutwongera umunsi wo kubaho ndabizi neza hari abantu baryamye ntibabyuka kandi baryamye ari bazima haleluya barembye rwose bahera mu buriri hari n'abatarembye ahubwo bapfuye Yesu kandi jo barahoza ariho bariho bari no mu kazi no mu buzima busanzwe none twigukongera umunsi wo kubaho turi bazima tutarwaye turabigushimiye kandi tugushimiye kuko hari nabo wemeye ko barwara kuko mu byoho byose ijambo rya turi ngo tugushime kuko uri Imana iturinda ibyago n'amakuba ariko uri n'Imana iturindira mu byago no mu makuba nabyo turabigushimiye ndagushimiye kandi ko unyemereye ko uyu munsi nge natwe twicara kuri izi kamera tukavuga izina ryawe warakoze tubisengera tunabitekereza urabitwemerera none birasohoye nyemerero twuzure umwuka wera muri twe cyane kugira ngo umuntu wese udukurikiye yumve izina ry'Imana rihabwa icyubahiro muri we kandi yumve guhishurirwa Imana bundi bushya Imana imwiyereke abarira Imana ibahoze abashavuye ubamara ntimba na gahinda ababuza amahoro yabahe kandi ugushakana umwete wese umwiyereke nk'uko abisezeranye natwe uduha umugisha wawe muri iki kiganiro utwungure kongera kukumenya yaba njyewe na Samuel uri kuri kamera ndetse na Tewo uri imbere kugira ngo nubwo ari ubuhamya bwe ariko bwongere kumusubizamo ibyiringiro n'imbaraga yongere gukunda Imana no kubona ubwiza bwayo n'urukundo yamukunze mu yorosi yaciyemo urakoze kumva gusenga no kunyiga kwacu bisabye Imana mu izina rya Yesu Amen. Tewo wakijijwe ryari wakijijwe ute? Ya jewe badukurikiye reka mbanze mbabwire ko ndo umugabo ariko kuba umugabo hari urundi rugendo naciyemo kugira ngo ngere ku kwitwa umugabo. Njya mbwira abantu ngo nashimira Imana ko ndi umugabo. Kuko mu minsi ishize haraho nageraga nakwishaka mu byiciro by'abagabo simbemo. Nakushaka mu kiciro cy'abasore simbonekemo kubera impamvu wenda niyo mpamvu turi buganire rero mvuka mu karere ka Gisagara mvuka mu bana 10 hanyuma muri abana 10 babyarwa n'umugabo umwe ariko ku bagore batandukanye data arafite abagore bane yababyayeho abana 10 data aza gupfa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 birabaye hanyuma turahunga turahunguka mama we yari yabyaye abana batandatu ubwo duhungutse rero mu mwaka wa 1998 ndumva rero twahungutse muri 2000 mama araduta aduta urumva twara abana batonda byibuka ko yewe mama yatubwiye ko jenoside yabaye igihe mfite imyaka 6 ubwo yahita yumva imyaka afite ubu ngubu rero muri 2000 uzinzara yari iriho hariho n'ikintu cyariho kivangwa imperuka yageze mama rero kubera nta bushobozi yari afite yariho tugihunguka hari n'umupfakazi abona ubuzima burakomeye aha njya nkunda kubwira ababyeyi nkababwira ngo ubuzima bwose waba urimo ikigeragezo cyose waba ufite kwiyonkora ukamera nka Hagari ukiyonkora umwana ntabwo bibo ryabari byo ahubwo nkuko watangiye ubimbwira Pafi iyo uri umunyeshuri mwiza ntabwo uvuga ngo imibare irakomeye ntuvuga ngo geography irakomeye ugomba kuyiga kuko na wayicikira rero aha hari ahantu abantu benshi bagera barangiza babona ibigeragezo bibaye byinshi bakavuga ngo reka babisimbuke babitoroke na mama rero nuko yabonye bikomeye nzara abona abana ntacyo yaduha kuko avukaga i Burundi ahita twiyonkora igiri wabi Burundi dusigara turaho warumbajije uti nakijwe ryari sendo murokore cyangwa muri make tukimara gusigara turi abana batoya mama dusize hari mushiki wanjye umwe ubundi tuvuka turi abana batandatu mushiki wanjye umwe n'abandi bahungu batanu ubwo uri mukuru wacu ya nawe safata icyemezo yigire Kigali agiye Kigali dusigara turi abana bageze muri batanu n'ubundi hanyuma uri mushiki wacu bamutera inda arabyara abyaye uri mukuru wanjye wundi arambwira ati twite nawe dutandukana turatandukana twibakira kandi kazo mu mwaka wa 2004 niho nakijijwe
nkizwa nari mu giterane iwacu mu kare ka Gisagara mu murenge wa Mamba hari habaye giterane cyari cyateranijwe n'umugabo witwaga Mukazana sinzi mbo mwibuka umugabo umugabo n'umugabo wajyaga aririmba kuri Radio Rwanda ngo ye Mukazana mwe no dukasanure abenshi bashobora kwa muzi mu bitaramo yaje gukizwa rero uyu mugabo yari yaje iwacu bamutumiye arigisha amaze kwigisha numva ndafashijwe nkizwa muri cyo giterane nibwo natangiye rero kwegera cyane Imana kuva 2004 namaze gupfukama mpita njya no kwigigice donc mu yandi magambo nabatijwe mu kwa 12 mu itorero rya DPR z'ukwezi kwa 12 nabatijwe mu kwa 12 kuri 12 z'ukwa 12 niho nabatijwe kuva icyo gihe rero nkomeza gukizwa no gusenga ibindi bindi biza nyuma ariko mfite agakiza hanyuma rero ukimara gukizwa waze gushaka gute urana ariko ari kwihuta cyane ari kumbaza urushako impamvu ndi kubyihutaho nuko ubundi hari ukuntu nakuze ngiyewe nzi nta reka ngwe nk'urugero muri iyo myaka wenda ya 2004 wakizwaga yego ngiyewe nari mazemo iminsi ariko hari ikintu ntarinze nabonye nko muri za 2023 nabonye umusore wari warakundanye n'umukobwa aramubenga niba hari umuntu aba narasengye amasengesho mabi mu buzima bwanjye pamfire nuwo kubera ko nari umwana nzi ko ubundi nta muntu wabenga undi kuko ibyo nibatajya kubijyamo Imana itababwiye noneho rero nkareba n'umuntu witeje umujinya w'Imana uyu muntu k'Imana yarababwiye ngo bajye mu rukundo urumva njye nari nzi ko nta muhungu watinyuka gukundana n'umukobwa Imana itabibabwiye kubera ko njyewe niba ndi uw'Imana ntacyo nakora tutavuganye n'Imana ibyo bintu byo kujya gushaka umukunzi ku ruhande ubizanye ute Imana itabizi nk'uko umwana warezwe wese atagira umusheri atabanje kuvugana niwe wabagata ko papa burahari umukobwa hano nakunze nge nuko narimbize rero numvisha ubukwe bwapfuye ndavuga nti uyu muntu Imana namwishe mana umukubite kugira ngo nabandi bantu bose yo baje bahora bagutinya bamenye kudakinishwa nta soni urumva gukoje soni rata wowe mana n'uyu mugaragu wawe nawe mukoje soni umukubite ariko nyuma nze gusanga ngo nsanga umuhungu nari mu makosa niyo mpamvu umvishe rero mbisimbutse urumva icyo gihe umuntu ayitangira gukizwa ubundi utangira kuvugana n'Imana ya urugendo rw'urushako rwanjye niho naringeze urumva ko twasigiye turabana muri icyo gihe nihutishe kugira ngo nkugerere aho mbajije twarireze nyuma mbona ubuzima nanjye burangoye ndabyibuka nafashe icyemezo ngurisha umurima wanjye 400,000 urumva karima kare gatoya mpita nza mu mujyi wa Kigali nza gushakira ubuzima nurira imodoka njye ntabwo naje muri Kigali nje n'intuze n'ikamyo kwa kundi bajya batanga abantu buhamya njye narateze ndaza ngeze i Kigali ngeze Nyabugogo natangiye ubuzima bwa mayibobo kandi ukijijwe ya narakijijwe nyine urumva mvuye mu cyaro nje muri Kigali nkijijwe nje muri Kigali nje gushaka ubuzima mayibobo bikizwa gute rero ya mayibobo bikijijwe bimeze gute mayibobo bikijijwe bom ari gihe ubundi gakiza ni ikipafi gukizwa ntabwo ari kujya mu rusengero ni ibintu biba mu mutima mu muntu imbere ushobora nka buriya ushobora kubona nk'indaya wenda n'urugero igakora ibyaha ariko muri yo hari umwuka wera amubwira ko ibyo ari gukora atari byo donc akakora ibintu abizi akakora ibyaha abizi ariko hari ikintu kimupusama kimubwira ati ibyo uri gukora ntabwo ari byo nibivuze kuri ya muntu adakijijwe ahubwo hari imbaraga zimurwanya biba bisaba ko yambara izindi mbaraga zinesha cyacyaha ya nanjye ko nanone ntibisobanuye ko akijijwe kuko nanone twatuvugurije bibiliya koko Yohana niwe wanditse aravuga ngo abana b'Imana ntibakora ibyaha kuri byaha abashatse kuvuga ntabwo ari ukudacumura ahubwo ni ugutegura icyaha nuko kiribuze kugendera procedure yose indaya ishobora kugira umwuka wero yireshya kugira ngo ikizwe yego ariko kandi iramutsiguye muri bira byaha yarimbuka ariko kandi nanone amahirwe nuko umwuka wero akomeza kumureshya yes naho nashakaga urakoze kunyunganira donc ubwo buzima nkuko warumbajije umuntu ashobora kuba mayibobo ariko muri wagakiza kamurimo akazagera igihe wa mwuka wero ubana n'umuntu akazamuka akamukura muri bya bindi ya nkuru ubuzima rero mba mu buzima bugoye bwa mayibobo nageze i Kigali urumva nta muntu ari nsanze
ndabyibuka kuri Pastor Nyakwigendera Togene yabaga ayoboye icumba cyakiruhura cyo kuwa kabiri cya kitwa kinzi yarafite izina ryitwa Nzahare hanyuma tukajya tujyayo na urumva yari mayibobo ariko we yarabivuyemo tukamubwira ati jama nega yacu akajya twigisha ibintu byo gukizwa hanyuma mu mwaka wa 2006 ndabyibuka sinzabyibagirwa nigeze kwiba pavuro niba pavuno ndaziba nzibana n'umuhungu witaga Inyasi ndamubwira ati uriya mumeri ni idage za mvugo zo ku muhanda sibyo nje kubwira abantu tuzikatanye polisi biramfashe iramfata nciduka ndi 1940 tugeze 1940 baradufunze cyakora buryo umugambi w'Imana ni mwiza ushobora kubaho uri mayibobo ushobora kubaho uri gisambo ushobora kuko ubuzima bw'ibyaha ushobora kubibamo ariko Imana igufiteho umugambi nange ndubwo buzima narindimo ariko bubi bubi pe sinzabyibagirwa hari imvura yigeze kunyagira kinyoni muri ruhurura nijoro ubuzima bw'abana mu muhanda buragoye Imana ijye batabara none se ukigera Nyabugogo uvuye iwanyu Gisagara wari waramenyere gusenga warahageze uruterisengesho urumva kamemo urumva nabyo gusenga narinje nje ntabwo narinje gusenga muri Kigali narinje gushaka ubuzima ubwo no kujya mu muhanda nuko nahandi hantu nta nabantu nari bwamenyane nabo ariko kandi nkajya nyeruka nkajya kiruhura kwa kabiri mu materaniro ariko nkasubira nanone mu muhanda urumva nkahura n'izindi mbobo abajyama abagenzi banje donc muri ubwo buzima so muri make rero baradufunga 1940 kubera nibyo pavuro yese yari umufuka yari pavuro imwe yari pavuro umufuka kwa kundi bakubwiye ati ntwaza utuntu ugatibika mitambwire mu type twari kumwe twa Ginyasa mbwa ati uyu mumeri ni idage ndabona yazazamye katumuyobi turamuyoba tumuyobi ariko hakaba harimo hari umupolisi wari yambare civile nyine batamfata gutya mfate yakumvije yambonye ubwo yancunze buriya mu isoko haba arimo inzengo zishinzwe umutekano rwihishwa nyinshi pe urangiye ngo ndagushimira leta yacu iratureberera ntabwo wakora ibyaha irebera ubwo umukecuru w'idage mwana twaye tumurangije twaye tumunyuguje neza birangiye ariko mbona umupolisi araje atafata batujyana 19 rukundo bakujweka neza bakakujyana utuguru tutakora hasi twurira panda gare n'uwo muhungu witwa Inyasi tugezemo rero na pavuro se oya pavuro bazishubize nyirazo bade baragira hanyuma nuko baratujyana tugezemo tumaramo ndumva byarabaye nk'ibyumweru nka bibiri ariko kuwa mugambi narindi kuvuga w'Imana bankorera dossier bahita banarasifera ahantu bita Indera mu kigo cyitwa Les Enfants de Dieu kivuga ngo abana b'Imana gisobanuye abana b'Imana ni ikigo cy'abana bo mu muhanda ariko ubu baragihinduriye ntabwo bagifunze bagihinduriye statut y'indi mirimo nta bana bo mu muhanda bakirimo ariko icyo kigo nakinjiyemo 2006 nkisohokamo 2013 imyaka irindwi ahubwo nshobora kuba nagiye 2005 ahubwo nuko ndumva hari mu 2005 mu kwezi kwa 12 ninjiramo gutyo ninjira hafi 8 urumva nkibamo gutyo ubuzima bwo mu muhanda rero tubwirengagize hanyuma icyo kigo nkibamo cyakora ngize umugisha ndagororoka koreze tuvamo utubure turatureka ibintu byinshi turabireka ako Yesu ndamukunda nsobanurira ati wari waramenye Imana yego watangiye kunkura umugi gute ntabwo genda nkwaye urumugi cyane ntabwo nankwaye urumugi urumva navuye mu cyaro ufite ukuntu wakijijweho mfite ukuntu nakijijweho ngeze no mu mugi hano Nyabugogo ntabwo genda ari mfite dok ntabwo bobo bwari bundimo bwinshi nibyo nakoraga cyangwa bwo kwirenga amabura kindi dok cyakora kore icyo bita itineri no gucoma tuntu nkutwo ntabwo ari ibintu ntabwo nanyweye ibintu by'ibyo by'ubwenge byinshi cyane Imana yanyaruye ntararanga bwa rubyo kugira ngo mbese nabwo witange muri societe ya nisanga muri societe ariko bitavuze ko ntabaye imbobo kuko ndabyibuka hari umutipe yigeze gushaka kunkata Imana ishimwe ko batankatishije urwembe iyo mwasyagaga ntimuhurize hamwe hari ukuntu twasyagaga twarangiza nyine umwe yaba ari gra akashaka nyine kuba kubambura umusyago wanyu kasanga rimwe na rimwe warangara akaba yanagukata uzanye ibintu by'ubunajyuwa nuko ariko Yesu yagize neza mva aho hantu aho hantu imyaka 78 wahabaye
nageze muri icyo kigo urumva izina ryitwa abana b'Imana nkikigerayo ndetse numva ubuzima bwanjye buhindutse numva wenda nibwo ngeze mu kigo uko ngeze mu kigo ntangira kuryama neza batangira kuduha amazi turoga toka icyari kigo cy'abana bagororwa nyine ibigo bingororamuco icyo kigo rero izina ubwaryo les enfants de Dieu bisobanura abana b'Imana ndi hagaciro nubu no kuba nambaye karuvate nicyo kigo cyangiza umugabo kuko hari umuyobozi waho witwa Rafiki Kariste wari muri Amerika n'umubyeyi mwiza n'umupasiteri ubu n'umupasiteri n'umubishop Imana izamuha umugisha hari nabandi barezi bose bagiye barera muri icyo kigo baraduhinduye ku rwego ushobora kuva ngo ndi mu rugo iwacu ntumve kuri mu kigo cy'abana bo mu muhanda ahubwo ukavuga ati aya mufira at home ndi mu rugo meze neza ndi mu rugo kuko uretse n'uburere habaho n'amasomo amashuri barabigishaga nase nsubira primaire urumva iwacu narigaga primaire nangeze mu gatandatu ariko kubera ubuzima bubi ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kuba nakomeza ngeze mu kigo rero njya mu gatandatu Imana ifungura ubwonko bwanjye pafi nagize ubwenge ntaza buturutse ndagenda ndatsinda ndabyibuka bari bagifatira ku manota pana ma aggregate 2007 tsindi kizamini cya primaire banyohereza kwiga ibutari ngeze butare ndiga muri gisagara muri birabigo bya zisagara ndiga maze kwiga Imana iramfasha na turokomenda itsinda donc iyo ngeze hanshimira Imana ko ari mayibobo yaratangiye wayitsindaga utaha ariko muri example yes urumva nyine na urumva iwacu butare nta hantu bari kunjyana nibutse abantu ko mu kwera ubuzima iwacu ntanzu twari dufite twabaga mu nzu yo bita mezo ronde cyangwa se nyakatsi iyo ngeze hanshimira leta yacu yaciye nyakatsi dushobora kuba twari kuzahira muri nyakatsi ariko Imana yabikoze neza urumva nta hantu ho kuba twari dufite na mushiki wacu baramuteye inda pafi bwari ubuzima bubabaje ariko Yesu we afite umugambi kuri honest ndagenda rero mba mu burubwo buzima bugoye ndatsinda turokome ndakomeza ndiga muri secondaire n'izi bintu bita electronic informatique maze kwiga Imana ni nziza ititeko nari mayibobo impumugisha mbona na Bruce pafi nabonye Bruce njya kwiga ibutare nje muri mayibobo nari mayibobo ubwo najyaga mbwira abantu ngo ati uwari mayibobo yahindutse mayibobo toke ubuzima bwari butangiye ubwo se wabonye Bruce nabwo gitaha hahandi yego nabonye Bruce nyitaha hahandi ishuri ntabwo byaguteraga complex oya numvaga nyine ubwo ndi gukereye ubuzima nikagashyizeho umwete numvuga ngo Imana muzambabare mva ahantu nanjye mbo umuntu w'umugabo Imana ni guha ayo mahirwe se hari nabandi bana bayagize ye benshi ubu nabagabo bamwe bafite amazu bamwe bari mu gisirikare bandi n'abapolisi bambaye inyenyeri harimo hanze hari abantu bakomeye bace mu kigo benshi none se reba Imana niduhe n'ibindi bigo rero bimeze gutyo kuko namayoboza cyane nyine ya ariko biragoye kubera ko leta ntabwo yabimanaginga ngo bishobore n'impamvu bajye babakoreye icyo bita reintegration abana bagasubizwa mu miryango habaho gahunda yitwa reintegration abana bagasubizwa mu muryango buryo kigo kirarira ariko ntikibyara kandi umwana buryo agira uburere ari kumwe n'ababyeyi hari abana benshi baba mu muhanda kuko bananiye ababyeyi urumva leta ntabwo izaguha ishuri gukeno kukwigisha ikinyabupfura ishobora kuguha ishuri bakakurihira ariko discipline burya niyo umubyeyi n'umubwo buryo rero leta yacu yafashe icyemezo cyo kujya abantu abagororotse ikabajyana mu miryango ya nuko rero Imana iramfasha ngeri butare maze kwiga umwaka umwe mama baragarutse amaze kumva ku Imana gihindura amateka yacu mbona mama araje aza kandi hakiri ka kazu k'ibyatsi mfata icyemezo kaminuza ndayihagarika njya gushaka amafaranga yo kubakira mama mbanza kubakira mama pafi reka nkubwire njya kugera ahandi washakaga amwe washakaga mama ndagenda ndamwubakira n'ubu ari mu nzu nziza y'amabati 30 amaze kumwubakira tutitera umucanga donc mama amgeraho mwicaza nk'umubyeyi wambyaye
kubera impamvu ikurikira ntitaye ko abantu nyina bavugaga ahagaritse ishuri ntitaye ibintu byinshi ntanavuze ngo mama nawe yari igendera duta donc nibuka kakaburaka nikaboneka ni nyina wande umuntu buri hari abanyeshuri cyase hari abantu benshi bamara kumva ko ngo bagese kaminuza akaba atakwikoza ibyondo akaba atajya gukubura akaba atakukira inka akaba yavuga ati ubundi barasaza cyangwa barabakecuru nibo bagomba kubikora njye ndi umunyeshuri ntabwo ari uko bimeze umubyeyi ahora ari umubyeyi cyangwa se Imana akuririza indege ukajya hanze ugahita wica ku miryango niyo yaba arwaye imbaragasa ari umukecuru apfa kuba yarakubyaye mama wawe cyangwa muzehe ugomba kumuha much respect ukamuha icyubahiro akwiriye mama rero mwubakira akazi gutyo ndangije ndagaruka ndavuga ngo ndeka ngaruke mu mujyi wa Kigali njye gushaka ubuzima nzakomeza kwiga kaminuza pafe naraje nza kumva ubuhamya bw'umukobwa witwaga Imakiri aha niho nshaka ko twinjirira noneho nyirizina ubuhamya busa nkaho butangiriye hamwe washakaga ko nkugerera numva ubuhamya bw'umukobwa witwaga Imakiri wari uko butanga kuri radio inkora mutima y'ukuntu iwabo bamukingiranye yabanye n'imbeba imyaka igeze muri 15 ari ikimuga harya ntibakivuga ikimuga bavuga umuntu icyo gihe niko yitwaga n'icyo gihe twabihindura ariko uyu munsi bavuga abafite ubumuga yego icyo gihe yari umuntu w'ikimugura aho wabo bitewe n'amateka wabara mukingirana tokera ari gutanga uhamya kuri radio ndamwumva numva ndababaye atanga rero nimero urabizi ko ari igihe umuntu atanga nimero ashoje ikiganiro wenda ari nk'umuntu ashaka kumubaza cyangwa inyunganizi njya nabibona ko ari n'igihe namwe mushyiraho nimero z'umuntu bitewe n'impamvu suko ari abantu bashobora kuba bamukenera bakambugira inama mfata nimero ye ndamuhamagara ndamubwira ati Makire warababaye watanze ubuhamya ndarira ndapfa kandi koko narababaye kuko yabanaga n'ubumuga iwabo baramukingenye ari iwabo babimukoze baramukora ibintu by'ubugome ku buryo ngo bamukingiye imyaka 15 kuko ngo yitwaga sura mbaye akaguru kumubabaro nshobora kutanga ubuhamya abantu benshi aho yagiye aca bakabyibuka ukuntu yagiye abigisha yari umuhanzi anyuma rero igihe kiragera musaba ko twahura ka mu buhamya vizavi kugira ngo ujyundi gihe ngo ndubuhamya bafireka ngubwira abantu benshi ari ikintu babuze gutangana ubuhamya buri mu Kristo ndabyiringiro kugira ngo bagere mu rembo Siyoni bajye bahana ubuhamya burubaka ubuhamya burafasha duhana ubuhamya rero tumaze guhana ubuhamya arambaza ngo none se wa muhungu we ko nguhaye ubuhamya wa mayo bwawe muhanange ubwanjye kuntu nari mayibobo ariko Imana yampinduriye amazina ntakiri mayibobo urumva nari mfite ubuzima bwarahindutse baranankoreye integration naragiye hanze arangije arambwa ateguze ubu birashoboka ko nahura n'umuntu nkawe tabantu bose bari baramunze doke mwereka umutima mwiza muhaye ubuhamya ararira nanjye ndarira ibintu rero by'urukundo ukuntu byaje ntubimbaze byarangiye mukunda twahanye ubuhamya mbonye kuntarize yararize ndangije ndamwiyegamiza icyo gihe nanjye numva emosiyo ziraje buragengira emosiyo nyinshi cyane iyo umuntu ababaye ndababara ubundi emosiyo zanjye yo nishimye ndarira nkunda kurira bitewe n'impamvu ngira rero emosiyo bitewe n'impamvu ndangije rero ndamubaza ese Makire byashoboka ko twaba inshuti ubwo ariko n'undi munsi twongeye guhura wa kabiri ubwo munsi wa mbere twarahuye dutaha twese ari amarira tuvuga ngo ariko Imana yatuhoye iki kuki umuntu wakwemera Imana ko umuntu aba mu buzima bumeze gutya nk'aba mayibobo uyu nawe akitwa amazina yitwa gasura mbaya akaguru k'umubabaro ese koko yari afite isura mbaya yari mubi ntabwo yari mwiza pe baza umuntu warize kujishwa akaza y'inkovu rafite inkovu itewe n'amarira yarize imyaka igeze mu 15 n'ukuri pe urabona ubundi inkovu inkovu ifite ikintu kiyizana ibivuze rero bimeze nk'umu umukuku cyangwa umukoke ku musozi erosion yego isuri yego isuri niyo igwa ku musozi ukazatenguka yararize kugeza ubwo isura y'umwasi yajyagagira gutya kikoshora kubera umubabaro yakwikoshora rero hano yari cinzara ukabona n'amarira yashokamo ukabona ni nk'amarira yabiteye ugahita ubona nyine hajeho
Erode. Ya kana aje suri ariko kandi ari na mutoya munda ari akantu gafite ngibiro mani mbabarire nabangurike ntabwo ari akantu numuntu kona numuntu muto cyane munda nakigenda donc ariko afite impano n'Imana muri we hanyuma akaguru ko kugira ngo bangose urambaya ngo kaguruke kaguru ko mubabaro akaguru ke nta kari kariho kubera kaguru ke donc hano yari yaramunzwe kuvuka kubera kanseri yarwariye muri ubwo buzima nziba mukingira eh yarwaye kanseri itamukingira ya donc yavutse ari umwana ngo afite imyaka 2 kireka wenda nituzongera tukicarana kago buhamya burambuye bwa madamu keka ngiye mu buhamya bwa madamu byaje kurangira wawe mugore wawe ndaza kukubwira ibyimba nikora biradutangaza reka tubigite gutyo pafi imana mujye muyitandukanya imana ibintu imana ireba bitandukanye n'iby'abantu bareba iby'abantu bareba bitandukanye n'iby'imana ireba kandi umugambi w'imana utandukanye n'uwabantu kuko ntabwo niyumvishaka ko nge numvaga urumva nageze kaminuza numvaga ko nshobora gukomeza kaminuza nkazashaka umugore wize kaminuza turi kuri meme nivu reka rero umukobwa andirimbira indirimbo yitwa nabonye imana aratangira araririmba andirimbira indirimbo aho nga twahuriye hehe mu butayu bwo kwa Masasu bukigendwa batarajya baca amafaranga turasenga turadira mu butayu urukundo rwacu rwabere mu butayu arangije ndamubwira ati ndumva nkukunze kubera iki nari nkunze ntabwo namukunze kubera ari mwiza nakunze umubabaro we pafi burabibira iki dusabira ngo babarana n'ubabaye numva ndamukunze ndavuga ati umukobwa nubwo yababaye waza wamwereka umutima w'urukundo narangiza nanjye tukahozanya amarira ku nubwo yumva yihebye byarangiye ku nubwo wenda nanjye nize ko nta kidasanzwe nta miryango wenda mfite ikomeye uyu we afite imana muri we ubu twakwikundaniye turabisengera mbese wikundira imana muri we nikundira imana muri we ubundi nirwo rukundo nyakuri papafi ntabwo ngiye nakunze makiri nakunze imana iri muri we yego ubundi abarokore nuko bakunda kandi reka mubwize ukuri nakunze imana iri muri we ntabwo ibyo bintu byicuzwa yego nabwo byicuzwa abantu bakwiriye gukunda umuntu w'imbere batarebye umuntu w'inyuma yaransengeye yuzura umwuka wera aramanurira ere n'umuhanuzi arambwira ngo mvuke Imana ivuze ngo Imana ivuze ngo izaguhindurira amateka ngo Imana irambwiye ngo izakugira umuntu ukomeye ngo Imana irambwiye ngo uzabyara umuhungu ngo Imana aramanurira nta hanone urukundo nkunda ubuhanuzi pafi nkunda ubuhanuzi Samweli hari inyuma ya kamera ari guseka menya atarashaka umugore arashaka nyina babyumva ubundi ni gute ushaka umuntu utavugana n'Imana yo acha kuti wiwi tumvuka Imana ivuze kandi koko yari Imana ivuganye nanjye kuko si ubwa mbere ibintu yampanuriye Imana yari bivuze reka rero tujye mu rukundo turakundana twamaze umwaka twakundanye 2015 mu kwezi kwa gatatu ku itariki 17 noneho dupanga gahunda tukomeza dusenga rero tukimara gukundana yamaye keya kajya nganiriza neza nanjye nkamuha keya bureka mbabwire nimba ari ikintu kibyibushye umuntu kubwirwa neza ntabwo nkubeshya pafi umbwire ko aje kubyibuza yarabyibushya umukobwa mwiza nanjye ucyo gimana iti nshira inzira mbona akazi nkajya mugurira amavuta nka sheri yajya mu biterane ndi umuvuga butumwa tukajyana urumva hari ukuntu bagera gutya bene data nawe urabizi bamuha ku katike nanjye bakamaga gatike twarangiza nkafata ya mafaranga ajye bampaye nkatenya muha akagenda akaguramo imyenda aragenda arabyibuha abagore mwiza aragenda ndumva umuntu afite urumva yari mu mubabaro ariko abonye umuntu bakundana kandi ntamubeshya ntamuryarya asenze Imana iramubwira ngo nuriye mugabo wawe ubwo ahita ahura n'intambara zo kurogwa sasa kuko ngo umuntu w'ikimuga ngo atabona umugabo nkanjye najya kubasura iwabo babona turi kumwe twigendanira nanjye n'ubwa mbere nari nkunze pafi n'ubwa mbere nari nkunze rumva bwa buzima bwa mayibobo no mu cyaro sinigeze nkunda uwo niwe winjiye mu buzima bwanjye bwa mbere
ewa nicho bita urukundo kiranya usuko cha urukundo ruriho kandi ruseriye ari je nigeze kurarandira kubera kumukumbura kubera ko oya ico gihe hari habonetse hari umupolisi washa wari muri competition nawe ibaze yabaye mwiza kugeza ubwo yifuzwa na buri wese noneho na polisi watanja kubiza mwese ngo mukwambure hari umupolisi warushatse kumukoresha ubukwe ngo bakorane ubukwe umva sha yari mwiza rega afite mu kanwa heza noneho haririmba ari munini Afrika y'Paris sawa munda zero utitaye ko agenda amuhunga ari guseka de yari mwiza pafi kuburyo umuntu wese iyo yacaga ku muntu buri wese yamwifuzaga ariko nyine umugambi imana ubwo nige waruriho reka rero dukundane dupange n'ubukwe turasenga imana yatubwiye ati ngiye kubakorera ubukwe abana banjye inkwano iraboneka maze kubona inkwano tupanga gahunda y'ubukwe ndagenda ngura intebe nditegura nk'umusore ugiye kurongora hanyuma rero satani avuga ati ntabwo ubukwe uri bubi mu ijoro ryo kuwa gatanu pafi gucya kuwa gatandatu kwa 2016 ku itariki 22 kuwa gatanu baramuroga abo umusazi ku gicumba ntabwo cyashakana n'uriya mugabo mana ishobora byose reka nkubwire handi baraye umuhuro urya joro bari burare mu muhuro yego yego cyagiye nyine bucya 23 sikwa 10 sikwa 7 bucya muri bugiye gusaba bikinyi nurumva 22 kuko twasezeranye 23 kwa gatanu baramuroga atubwenge ave wabo baramubura nuko mbese aragenda bumusazi isharire kamubwira ishari ryaje kera nubona bari kukugira ishari wo nkundikiye kuri Beura ntutangazwe nuko ubona abantu bakwanga hoya hoya ishari ryaje kera ryahereye ku mugabo bita Herode wagira ishari Yesu akivuka atanga itegeko ari minja zapfuye ku bwa Yesu akivukira ishari riza gutyo buri Herode nta kindi yice barabana ni ishari ryuko ngo yumvise kwa himyo ndi mwami ushobora kumusimbura ku ngoma ishari rero rituma abana babigenderamo nuko rero madamu wanjye nawe baramuroga baramuturamubura ubwo urumva giye imyiteguro ndayikomeza siko kuri invitation abariho kusaba no gukwa kwa risangahe saa 3 yo bigera saa 3 turamagara ngo turahagurutse kwa data bokwe toya ubwo ni rwamagana kandi gende ari Kigali ubwo abantu twari kumwe amatete nayateye wanje ubwo ibintu bikomeye urubukwe nyine bukomeye hari umumama waduhaye ve witebyiri yatutwerereye umva madamu yari umustari ba Oliver bahari abo bita bagonzaje baraho abamagabo yitwa Kizumusonga doke ari ubukwe bukomeye hari umumama wari wadutwerereye madamu yari asengiyakira umutima aduha imodoka ebyiri za vete ziparitse aho abantu bose baraho ndavuga ati ubukwe buraryoshye bwari bunaryoshye muri iyo myaka 2016 na gatandatu noneho erega n'uyu munsi vewe bitaba zigendamo n'imbarwa urumva noneho dore akantu kabaye gakomeye icyo gihe bigera saa sita tutarajya gusaba abantu bari bari impande yanjye batangiye kuvuga ati uyu wa muhungu ni umunyabutare bavukana tatu twaragwa abantu bavuka ibutare abanyabutare ndabashuhuje bavukana tatu yisumbuye buraya dukinnye imitwe ariko ndagara atatu yisumbuye burya baba tubeshyera ahubwo na nako none se ko nta bihisimbuka se njye wabizanye nange nicyo kintu gisa wumvesha se utavuza nkahita myongeraho yego barimo ati n'abanyabutare turabazi buri yateguye ubukwe kugira ngo aturire amafaranga abantu baragenda bashiraho pafi kugeza ku rwego nasigaye nibaza icyo ndicyo kirancanga uhamagara nimero ya Sheri nticemo itariho nahamagara musaza we ntanyitabe nahamagara abandi bantu baraho atereke ati umugore wawe ntawe uhari nakumva ko adahari noneho ngatangiye kengeranya mu cyumba mana bigenze gute ibintu ni ibiki mana twavuganye twavuganye ni wavuganye natwe bigera saa 7 twavuga ati tuze gusaba yego tituze tuwapi saa 8 abantu baragenda noneho abagabo benshi batangiye kwatsa modoka barigendera bafite amamoto barigendera sigarana n'abagabo bane na wa mama afata za modoka ariti sinazi parika genyine zifite akazi arazitwara arigendera pafi sigara njomye Teo ukomere. Oya, ndikumva icyo gise. Ndamakara ndababaza ati utuza dusabe toya. Bigera saa 10.
mbona nimero ya madamu saa 10 n'imwaramamagara Pafi arambira aramamagara ambwe ati Pepe yarazi harukuno twahanaga kya nyine yanyitaga Pepe nkamwita shushu nyine kugira ngo mwibagize imibabaro ari ariko kuno twahamagaranira aramamagara ambwira ngo be wonda hantu haro rukundo z'ikumuntu umugabo amwita Pepe we yego rwose bi romantike ntacyo bitwaye eh uretse abiki gihe kimisi imeruka aho mubyacora kutuba umugabo ariko abantu badukurikiye nyaboneka mujye mubwirana neza mukiriho ntabwo uzabwira umugabo wayamaze gupfa cyangwa umugore wayamaze kwitaba imana mujye mubibwirana mukiriho aramamagara arambwira ngo bebe ndamubwira ati karemeshu kubaza ikibazo ndamubwira ati kimbaza n'undi bwapfuye arambaza ngo umunsi wa mbere tubonanira kwa masasu kambwira ko nkunda koko wabivugishijwe ururimi rumwe cyangwa n'indimi ebyiri icya kabiri umunsi umbwira ko wifuza ko twabana Bebe mbwize ukuri warankunze tibindi ndabikubwira nyuma numva amagambo mbwiye si wayivugishije numva ni marayika w'Uwiteka ndangije ndabwira ati sheri umunsi ndiririmbira ngo nabonye imana n'ubumana bwayo yemwe nabonye kugira neza kw'imana yanjye Imana igira neza nacyo nzayishinza yaduhaye Yesu mazara ducungura urya munsi ndirimbira nkaryoherwa niwo munsi namvuze ko ngukunda kandi sinzakwanga sinshora no kukwanga arangije araturika ararira arambwira ngo bebe nimba nkunda ukaba waranankunze mbabarira ntunkoze isoni zo gusaba pafi saa 11 wajya gusaba zani unono uvuga ikigaruka ajya gusaba rwamagana ariko urukundo nirwirarira aho urukundo ruri ruregaragaza pafi mfata imodoka tagisi voiture n'abagabo bane amusore muranyihanganira ngira emotion yo ntacyo bitwaye fata gisi voiture tujya gusaba tugeze za 11 tugera mu masaha 12 babonye imodoka nyine ubu bari bakomye impunda abanzi be baravuga ngo ko bwapfuye ngo yamwanze ariko ndashimira Imana kwigireka abantu bakavuga Imana iyo babonye amagambo ari menshi pafi nibwize ikavuga ati nimuceceke wowe unkurikiye uri kubabazwa n'amagambo y'abantu byihorere nibakuvuga bari kukugira umustari Imana izaza ibacecekeje kandi nyuma y'amagambo hari kitangaza Imana ikora teho ndihangana tugezeyo bakomeye mashyi bavuze impundu ibisirimba birasirimbwa ubwo hari abagiterane Imana afasha abantu banze gutaha abaririmbyi bararirimba bararuha hari ko arari yaturutse ibyumba bararirimba barananirwa nuko turaza rero turasaba masaha 12 ubu buhamya rega abantu benshi barabuzi iyo mvuga ubuhamya ntabwo ari abantu benshi bahatanga ubuhamya butariho babo kugira ngo sinzi impamvu babishaka ariko ubu buhamya ni ibintu byabaye uzabaze ugeze kwa Karangara babaze igihe twagiye gusaba yego naho ngaho twagiye gusaba turasaba turangije turataha masaha 12 tugera ku rusengero hafi saa moya nubwo bwarabaye kurikira wumveze tugeze ku rusengero dusanga barukinze ese kuri gusenga saa Sawa vuze ngo umunyeshuri mwiza yiga byose. Pafire we. Ariko zuri guseka iki. Aha rero iyo bimeze gutya uhita wikotora ugatanya asimana ni ibyaha nakoze ari gihe mani gushyira mu ishuri kibaza icyo wakoze ukibaza ukikontorora tusanze barukinze mpita mbwira madamu Tesheri ko kuva navuka ntarasambana ntigeze nanagusomana basi wenda Imana imwe ariko nagusomye mbabarira umbwiye niki Imana iri kuduhora kuki bakinze urusengero kuki twasabye ari amasaha kumbi hari ikintu kihishe inyuma y'ibyo Imana irashaka kufata ubuhamya bwacu kaburema kugira ngo uzabwumva ankurikiye yiga ikintu kitwa kwihanganira ibigeragezo yeah. Tutoka Imana yari iri kunegura iri kundema mu mutima wo kuzabwira abantu
icyo bitakwihangana. Madame araturika ararira arambwira ngo ibyo nakoranye nawe sinzabyibagirwa pafi, ngo ibyo nakoranye nawe ninde nabikoranye nawe. Arambwira ambwira ijambo ntazibagirwa, arambwira ngo wintere igikomeresha ishu ceceka. Nita ceceka koko. Habaho rero icyo bita inama. Ako ka mwanya abapasiteri bahita baterana baravuga ati tewe ntitumusezeranya yakererewe, abandi habaho icyo bita inama ikomeye. Haza kuvamo umumana avugira ahangaha ahita ahamagara ruguru hejuru representant legal Siwomana, niwe watanze itegeko ata tanga itegeko turasezerana saa moya cyari maze kugera saa tatu banze kudusezeranya. Muhagaze ku rusengero cyane twaparitse ndavuga ati sintaha turasezerana. Ariko urakijijwe pe. Kora hano. Abahungu b'iki gihe ahita mujyana cyangwa agahamagara. Ndavuze ati turasezerana n'Imana yavuze, wibutsa ko ibintu by'Imana, impamvu Imana acisha Abisirayeli mu butayu, ko ari kugira ngo ibone uko izabagirira neza. Yarababwiye ngo nimwitondere ibi muzagera i Kanani, ariko nimutabyitondere muzagwa mu butayu. Abatarabyitondeye baguye bose mu butayu, ariko abihanganye yoba ndafashijwe. Pafi bageze i Kanani, Mana imfashe kubera ndi umuvugabutumwa rimwe na rimwe. Saa tatu wicaye ubu nagerageje kwitonda, ariko hari igihe bindenga ndihangana. Pafi saa tatu tubona baradusezeranije, bwarangiye hafi saa sita na resebusiyo byahise biberaho no gutwikurira bibera mu rusengero. Turataha tugera mu rugo. Ese ubwo barabaririmbye abakuririmbye ibintu bari bahari. Imana yafashe abantu bicazaho no gusaba, twasanze hari imbaga y'abantu bicaye aho ngaho. Ibintu by'Imana mujye mubyitondera. I Rwamagana hari abantu biteguye kureba ko ubwo barabwirwaga ngo turi buze, benshi banga gutaha nyine kugeza igihe babonye tuziye. Tugeze no kusengera dusanga korari yahagumye iraririmbira ruha, baricara abapasiteri bararuha, nuko abataje ubukwe baje ku rusengero baricara bararuha. Imana ifata imitima yabo pako ubukwe bubaye. So turataha turumva turasezerana, banyambika impeta nawe bamwambika indi, nuko turataha turasezerana. Pafi ndi imbere y'Imana ishobora byose, nasezeranye hataza kugira umuntu unkurikiye ati buriya impamvu baba urusengero barukinze ati Imana yari bahamye. Tugira abantu abarokore bazi kwanariza n'ibitanarizwa. Ni ukuri kuyera ntabwo nigeze nsambana na madamu no muri fiancaye, sinigeze na bya bindi bavuga ngo urasohokana umukobwa ngo muri rwego mujye kuryoshya. Oya, niyo namusohokanaga. Twajyaga muri hoteli yitwa La Paris Nyandungu, nkajyana na musaza kenshi nko kuri Noheli nkaruje icyo bita igisafuriya, nitukarira muri rusange nk'abantu. Donc bya bindi bimeze kugira ngo mwere imbuto zikwiriye bihana. Yes, na musaza we niwe wamagara musaza we yakubwira uburyo twasohokanagamo kenshi, twabaga turi kumwe na barumuna be, nubwo buryo nabikoragamo cyane ko nta bintu byo kuryoshya, nta mafaranga nari mfite yo kujya gukora ibyo bintu bindi. Turitahira rero tugeze mu rugo, tumaze icyumweru tubana. Pafi hano nize ishuri, ubu twageze hahandi rero wifuje kukubwira hakomeye. Bya bintu biragaruka, bya bintu bamurose byo kutorongera akabura ubwenge, noneho bihindura isura bikajya biza bikamufata bikamukubita hasi. Yaba ari muri toilette agiye nko mu bwihorero, nkasanga yicayemo akanywa amaso gutya, nkamenya ko byamufashe amaso yakanutse yabaye umutuku. Bezo ziraho nkazimufasha, hanyuma namara kumukemura ibibazo biraho nkamujyana kuryama, ubwenge bwagiye nkaterura nkajya kuryamisha. Ubundi ugasenga ishoboye nayo idashoboye kanga ngeze kwikubita hasi muri dushe. Pafi bimufashe kubita hasi ari koga, ngira ngo umuntu aragaruka ndaheba. Gatotsi karanyiba, urumva agiye koga hafi saa tatu nyine, hari uburyo ba mama bakika uturimo avuga ati reka ndare ntakarabye agakaraba, kitse uturimo ndamufata ndamujyana na koperita ajya muri dushe. Noneho ntegereza ko umuntu azagaruka, ndaheba ari muri gukaraba. Nkanguka rero hafi saa tanu usanga umuntu yicaye yaguye aho ngaho, ibyo bintu byarambabaje ndaterura njya kuryamisha. Ngira umugisha arasama, indi igeze mu mezi abiri ikajya yiviraho
ibya bintu bikajya biza tugasenga nubwo wa mugani wawe warumbajije gutyo ngo nkasenga hari ibintu bidahindurwa n'amasengesho ahubwo bihindurwa n'Imana ubwayo uko ibishaka ugasenga ariko ukabona ibintu ntibihinduka Imana ikugira impuhwe n'ibihindura ubwayo ntabwo amasengesho menshi ntabwo ahindura ibigeragezo yego nawe urabizi yego ahubwo amasengesho kugira uko Imana ishaka kubaho yego ntabwo gusenga cyane bivuze ko ibigeragezo bikuweho ahubwo umugani wa amasengesho kugira uko Imana ishaka kubaho ya nubwo buryo rero narasenga dukwiye kubwira umuntu wese ugeragezwa ujye usenga cyane kuko gusenga kuragukomeza kuko kurinda kugwa ikigeragezo cyose uzahura nacyo ntugisengere uzagwa nyamara nusenga ntabwo uzagwa ahubwo uzakiyangana ari abantu bajya bavuga ngo amasengesho ni ikinya ntabwo ari ikinya njye ntabwo mbyemera burya pafi rega ikinyana amabura kindi ikinya si umuti ikinya ni nicyo bagutera mamara kugutera ugasinzira ntabwo amasengesho ari ikinya yego nta nubwo ari ikiyobyabwenge urumva ikinya icyo bita ni droke urakoze kubivuga gutyo nshuti yanjye ahubwo amasengesho ni iki amasengesho ni icyo bita navuga ko ni nka benzene cyane nkunda kwita benzene kuko benzene itwara indege amasenge buriya indege igenda itite ku buremere bwa bitwaye kubera imbaraga ziri kwipusa amasengesho nyita nka transport ni ikintu kidasanzwe gikomeye gishobora kukwibagiza ibibazo n'imibabaro yose urimo kandi kikakurenza aho utari bwagire bwagire gute urenge pafi indigeze mu meza birakajya yiviraho bashaka kwimukuzamo bya bintu gashaka kwimukuzamo nasenga Imana ikambwira ngo nduwiteka avuganya namwe ntabwo ndezavamo akajya mu biterane akagaruka muri icyo gihe rero umuntu wari wadukoreshereje ubukwe hari amafaranga 47,000 twari tumurimo tuza gukena turayabura pafi araza sohora ine barazijyana kuri 47 ikigeragezo ntabwo erega kigira isura ahubwo gihindura isura ikigira ibara ahubwo gihindura isura none se ubwo ntiyarabibye yarazitwaye arangije aduha amafaranga asigaye makeya aragenda ngo aragurisha atu dufaranga dusigaye atwara intebe n'akabati tukajya twicara hasi nka kuri notapi nziza mbona tukajya twicara hasi kumukeka ku buryo ntabashyitsi twagiraga turabakomera iwacu ikigeragezo iyo cyaje kiba cyaje ayajyana gutyo ariko nawe byamuvuriyemo umuvumo inzu Imana yaragiye iramufungira mu mujyi baranamwirukana avamo yari umukongomani ajya Kongo nabi hari umuntu ambwiye ati sha yarabaye umuketi nawe Imana yaramwituye ntabwo twashakuje jya wirinda kuvuma niba umuntu akugiriye nabi ntukamuvume ntukamubwire nabi Imana ubwayo niyihora abantu benshi ngo nuko kanaka ngo amemukiye nzamwitura wimwitura hoya hafi wimwitura Imana nizaguhorera pafi ndangije Theo mbonye bikomeye mbwira madamu ati nta kundi twemere ishuri turaryemera turibamo inzarira dutera turihangana indigeze mu mezi arindwi bya bintu biza bifite imbaraga bimukubita hasi ajya kubyara igihe kitageze pafi yagiye kubyara yikubise hasi atamuterura mujyana kwa muganga ngeze kwa muganga basanga ndiva yavuye mu mwanya wayo saa yine n'iminota 17 ahita abyara umwana amubyara neza amaze kubyara amusore amaze kumubyara ahita arwara uburwayi butatu tutazabuturuka ibyo uyu mwana w'umuhungu umwe yaguhanuriye ya w'ikiro n'amagarama 600 perimetri bahita bamwinjiza muri kuveze hanyuma agiye muri kuveze ahita yatakwa n'uburwayi umva nta cyo gihe hari ibyo ntavuze byinshi akazi kaje guhagarara ibyo nakoraga biri boroka Imana igucije mu ishuri ihangane wige neza ibyahishuri Yohana igice cya mbere umurongo wa 9 haranditse ngo njyewe Yohana mwene so musangiye amakuba ubwami no kwihangana aya makuba ni rusange ibindi kuvuga hari undi wenda ufite ibindi binandenzeho ahubwo twese turabisangiye yo mana we
ubwo nubwo umwana wange yaravutse gutyo hari nabandi muri kuveze ndagiye umbwira umuntu muri kiki ubu buhamya nubwo uri kubwumva ntabwo ari gifite ibibazo wari ufite ibibazo genye cyangwa nubwo bifite ahubwo ni rusange ariko Yesu hari ijambo yavuze pafi yaravuze ngo ubwo yageragejwe atyo abasha no gutabara abageragezwa bose ntabwo rero kandi nta kigeragezo ngo kitari rusange mu bantu ahubwo hamwe nibitugerageze biteka ducira kanzu kwa mutundo tubyangana urakoze imana iguhe umugisha ibindi kuvuga hari nabandi muri ibyo bitaro bameze gutyo niyo mpamvu nshushe nkwigarura kugira ngo nkomeze n'abantu ntanagire munsi yo madamu rero ahita yarwara uburwayi butatu navuze ahita abyimba mu nda amazi mu nda hazamo amazi menshi tutaza hari guturuka n'abaganga birabacanga birabayobera pafi ahita abura n'umwuka ajya kuri oxygene kuri oxygene urabyumva yego umubyeyi ukimara kubyara yego noneho arava teyu bwoba a preservoir ekushoma agira icyo bita kuva biteye ubwoba bikomeye kuburyo bamuteye bishashi bitandatu by'amaraso bahita bama transfer direct mujyana CHK mpamagaye kwa data bukwe barambira ngo uri muramu wanje ibi nkunda kubivuga ariko rimwe na rimwe arije mbereka ariko reka mbivuge menya bwa nyuma sinzi ubuhamya n'amateka yacu ntabwo na yacu nyine urakoze barambira kwa data bukora arambira ati ntabwo turi buze barambira ngo iyo umuntu yashatse arabyimenyera rikaruma wibutse ku mabukwe n'uyu munsi wa none agahinda afite umwana we yarinze apfa ataramugeraho banga kufasha banga kuza kureba umwana wabo kandi cyabiteraga ntabwo mu bigeragezo ntabwo ari ubugome bari bafite ahubwo biba ari umugambi w'Imana uri kunyigisha iri kumbwira ngo hama hamwe wiga ishuri ryawe n'iryawe ntabwo nta mpamvu yo kuryikoreza abandi tugira abakristo benshi usanga bikoreye abapasiteri ku pasiteri ntiyansuye ngo umushumba ntiyangezeho uramurenganya nawe yabuze umushura agishobora kurenganya pafire ntabwo anyereje bitanu kandi nari nyeri gukenda kwawe nawe ashobora kuba pafire ntayafite wimurenganya dukizwe ariko tunamenye icyo bita kwihangana ndaza gusoza nsoma bibiliya rwandiko rwa Yakobo igice cya 5:7 niho ndi busome haleluya amen ndagenda rero niga kubaho mu buzima buri inike bwa genyine ndabyimenyera koko niho natangiye kwitwa umugore pafi banyitaga umugore urumva kwa muganga yes naho kwa muganga no hanze no mu buzima busanzwe nigeze kukubwira ko hari igihe nigeze kubamo simbe ndi umugabo simbe ndi umusore donc nkabura izina nitwa ubundi abantu benshi banzi ku izina ry'umugore nge nabayeho umugore mu buhe buryo nimvuga gutya bankurikiye ntabwo ari uko igitsina gabo cyahindutse oya ahubwo nafashe isingano z'abagore iby'abagore bakora nibyo nange Imana ncishijemo mungira ishingano z'abadamu nange fata iryo zina ndangije rero ubwo madamu urumva bama transfer mujyana hehe CHK nkajya mukorera bezwe nkamuha icyo kurya nkagaruka nkajya mwegamiza nkamuhutuzi narangiza saa 12 za nimugoroba nkasiga madamu wenyine mu maboko y'abaganga CHK nkahita nza kuri kagahinja niho namenye ko abagore bagowe pafi ntangira kwambaraga ga urayizi se ga nkambaraga nkahanagura gahinja kagakura muri kubeze nkagakura k'ikiro kadafatika ariko Imana ishoboye byose wakwereka uyu mwana kunangana Yesu mwene Dawidi yo kagakurura kagakura muri kuveze narangiza kagafata kadafatika k'ikiro na 600 kajyagambura haiwe ariko Imana ni nziza inyigisha ishuri ry'abamama kuntu bagowe nca muri ubwo buzima narangiza kugahanagura nkahita nirukanka abaganga bakambwira ngo fate swime va mu miteto kibagabaga abaganga baho barabizi nende abaye nk'umusazi nkafata aha akangana nkakiyubikaho kunda ari ukuntu bambwira ngo ni niyambure hejuru nkakiyubikaho nk'iya nkamba gutya kugira ngo ukomeze kumva ubushyuhe aho bita muri kwangura cyangwa muri heka narangiza nkaryama ngaramye ubuzima bwa aranchance narangiza sa ari ndugemura indese haje muri rande wowe n'umugore wawe kasek pafi ubu ninde wakugemurira mu kigeragezo wa ufite Imana afunze kiba yafunze kandi hari ibigeragezo tubamo abantu benshi ntibanabimenye
bikaba ngombwa ko Imana ibifunga ikaboroka kaba wanapfira mu nzu ntawo kugezeho kandi mwarasenganaga n'abantu ntawo ngemuriraga naryaga kurya se nari nyirya nari mfite umutima cyo kureyo nawe ugeraga umugisha nkabona 13,000 by'amata y'umwana yitwa Francere ndashimaga Imana yari cyo umwana nta nakabere ibere rihe urumva madamu donc yaramubyaye ahita arwarugwa urwego butatu nkubwiye ahita ajya kuri bomboni kumwuka ahita arwarugwa urwego gutya bwo munda kuvama munda hazama amazi menshi yenda kubastinga anav umubyeyi afite amasherika yakuye yakosa ate noko natamunkurikiye nimwihangane ndabizi ko mushobora benshi iyo ndi gutanga ubuhamya bagera emosiyo nimukomere mukomere mu bintwari mutwaze gitwari ibigeragezo ni ibiryo by'abakirisito abantu benshi babwira ko babwira Yesu ko bamukunda ariko baramuryarya ubundi ntabwo ushobora gukunda Yesu ngo wange ibyo atunze Yesu atunze ubutunzi butatu ubwa mbere afite amakuba aya kabiri pafi Yesu afite amakuba icya kabiri afite ubwami akajya no kwihangana noneho ibyo byose biri muri Yesu we arabitunze none ashobora kutaguha umuceri ntaguha umugabo uri gusaba ntaguha umugore uri gusaba ntaguhe n'akazi ushaka ariko ntabwo azakwima amakuba hari ikintu Yesu atazatwima ntazatwima ku makuba ahubwo muryoberwe n'amakuba mwihangane mwige neza ishuri nyuma y'amakuba hari ubutabazi ngiraho na kakane no gucungura no gucungurwa yego urakoze ibyo Yesu yaraducunguye turabana b'Imana Imana ishimwe kandi ntushobora kugera mu bwami udaciye mu makuba utegetswe kwihanganira makuba yego amen ndangije rero nkajya mva CHK pafi nimba hari ibintu nazibagirwa binambabaza n'ukuntu najya mvaga CHK kaza nkagahinja donc narabaye nk'umusazi kafashe CHK basi kwita kuri madamu nkagaruka kandi akanaho kugafite mu rugo oya kari muri kuveze eh umugore yararwaye CHK umwana arwariye kibagabaga mwene Dawidi kafase CHK ntabwo byumvishije wapi ntabwo uje tubwira ko nagiye CHK yo nina nakubwiye ngo bampaye transfer uje CHK njya CHK njyaneyo madamu byananiranye agiye gupfa hanyuma kana gasigara kibagabaga kuki batamuguhaye nawe oya urumva bagombaga kumwiteraho ngaho ana we kafase CHK pafi meze nk'umusazi nkagaruka kibagabaga namaguru namamoto namamoto nuza kumbaza ngo amafaranga yavaga he nabagira neza nshura nawe kama 5 undi 10 cya 15 abumvise ngo narabyanaho nibazo kabona kuri mo muhaje 1320 nubwo buryo niyo nakoreshaga cyangwa se nkanasaba narasabye basabye nabwo mbeshya kaguhamagara ati pafi bimereye nabi mbabarira madame ameze gutya kabona wangira impuwe kama ibyo veni cya 10 kabari yo nkoresha muri ubwo buryo reka rero bigere saa sita z'ijoro ku itariki 27 madamu arambwira ngo nimuhe amazi ndayamuha arambwira ngo sheri ngo ntuzigere uvuga nabi umuzima bwa ntukavuge nabi gukindi ngo ujye ube umugabo nyamugabo urumva uhite ku mwana yaramaze kugenda yoroherwa yoroherwa yavuye mu byuma arahanura aravuga ngo mvuka Imana ivuganye nawe sheri ngo ntuzigere uvuga nabi mu buzima bwawe kumana yavuze ngo ntuzigere uvuga nabi kandi ujye ube umugabo nyamugabo mu bintu byose ku cya gatatu Imana iri kumbwira ngo gira umutima witwa brave umutima ukomeye ku Imana iragukunda ngo ngaho mpa amazi toke yari kunshira amarenga ko agiye kugenda numva ijwi rirambwira ngo nimusengere ndasenga pafi nafashe hafi saha abaganga barahurura ndasenga ndibwire ku mana we ibuka imirimo wakoresheje madamu ibuka ibiterane yakoreye Uganda ibuka ibitangaza mukoresheje Tanzania yajyaga agenda ibihugu byose byinshi ibuka ibiterane yakoreye Kenya ibuka ibiterane yakoreye Burundi mwibuka mwami mwibuka nyiribihe ndasenga gusenga ari usenga nibihindura umugambi w'Imana umwe yaravuze ngo icyo yanditse yagize gute yaracyanditse Imana iyo bavuze ngo namucyura iba yabivuze niba bavuze ngo baho ubaho nuko bigeze saa sita barambwira ngo ninsinye bajye gukora operation barebe ikibazo afite mu nda kwendaga kubastinga ubwo rero mbonye bikomeye cyakora kwa data bukwe baranyita bandubwiye ati mbabwira amagambo abiri ndubwiye ati ntimwanze kuza ubwo haraciye kingana iki haramaze gucamo nk'ibyumweru nka bitatu ibyo byose byawe hafi mu byumweru bitatu turaho ngaho ibyo byose mbyibanamo
kuko yabyaye kuri 17 urumva apfa ku itariki 27 cyumwe rutatu ntabwo bigeramo haciyemo iminsi mikeya ya muvandimwe ndangije nta kindi cyabaye ubwo yarampamagaye arambwira ngo nimuha amazi ndayamuha arambaza ngo wasinye rero ngo bambage ko Imana yambwiye ngo nta cyuma kizangerera ku mubiri Sheri banakubwiye ko nta cyuma kizajya kujya ku mubiri kandi umeze nabi ngo niko yambwiye shusho ko kandi komera ama ikiganza mbwe ati ngaho komera niryo jambo rya nyuma yambwiye bahita bajya kumubaga bageze muri sale dope sigara senga ngira ngo bari mu mugaruri yakize uziko abaganga bagarutse bambwira ngo where is the honest umudokotera umuzungu ahita mobera arambwira ngo sorry the honest sorry your wife diet yambwiye ngo diet ndamubwira ngo no doctor no abaganga bemwe banzi ba CHK harimo abakinyibuka nase nicara hasi nkoranye inama nakoranye inama n'abantu benshi sashikane simbera nk'umusazinda nubarije ngira ikibazo cyo mu mutwe inyuma imitsi y'ubwonko bw'inyuma isa nk'iyangiritse hagiye bingaruka nkumva ntabwo bimereye neza kubera mateka madamu angwa mu maboko rera arapfa maze kwitaba imana ku itariki 27 nibutse abantu kwa akana karehe muri kuvese kibagabaga kandi umugore aguye sehashi yego madamu arapfa maze gupfa imana ntigira isoni zo gutwara umugore ha mabere ngo usige umugabo utagira amabere kandi musigire niki nuruhi urumva igira isoni pare mana naso nigira nta soni ifite zo kuba yamutwara ngo gusike ya impamvu mvuze iri jambo barakore benshi bagira imiteto ubwo mfite amasezerano ngo ntabwo napfa kumugabo kuki utapfa we wapfa ibintu byose Imana ikorera mu nyungu wi Imana ishimwe Imana ikorera mu nyungu ntabwo Imana igihomba nta kikorera guhomba yacyuye umugeni wayo aratabaruka ariko kandi ivugana nanjye ndabyibuka turi gushyingura madame Imana yaramanutse kwirimbi nubwa mbere nabonye umuntu apfa Imana ikavuga narayibwiye ngo nta sono ugira koko uvuge no kwirimbi wavugiye mu butayu uvugira mu nsengero uvugira mu byumba by'amasengero no kwirimbi ndi kurira uvuge irambwira ngo ceceka ndi Imana izabana na kandi nzaguhoza marira nkwibageza yo warize nyoberwa ikivuze ndaceceka ndihangana cyane ko nta mutima wo kwimva warufi ya hari igihe kigera ko ubuhanuzi kumva nta mutima wo kugumba ufite cyane cyane kumva ubuhanuzi ntabwo ukeneye nuko pafe ndangije rero ubwo ikintu cyabaye twaragize turya gushyingura nyine madamu amaze gupfa turashyingura umunsi nshyingura madamu niwo munsi nahise nsubira mu bitaro bya Kibagabaga umva hari akana bene wabo ko mbere babigenje bari bose barataha mumaze gushyingura sigara ndi jyenyine chapeau Theo uretse ko nize kubabarira ntabwo umuryango wabo madamu nakawubabariye warambabaje bose barataha ku buryo n'abantu benshi babyibajije ko babizi ko asize uruhinja ruri muri kuveze ndi n'umugabo none uragize ibibazo bashikibe baje barumunabe baritahira mukecuru aritahira banyeresenge baritahira imiryango yabo yose baritahira buri modoka barataha nanjye makorwa nje kugorwa mu bitaro nangira n'ubuzima gukomeza guhanagura uruhinja niga kuranjika niga guheka ndabyimenyera wowe nkurikiye jya wihangana ubyimenyere Yesu azagutabara ushobora gushaka mu muryango ukabona nta gaciro baguhaye ushobora gushaka ukabona umugabo ntakwitaho jya wihangana ndihangana njya mu bitaro niga iryo shuri nyine rya mama umwana agejeje mu mezi 2 turi mu bitaro akwije ibiro 2,600 800 pluto tubariho namukuye turataha baransezerera mpeye ku ruhinja njya muri tagisi vuwatire ariko hagati aho uri muri na madamu yaje kongera kuza nawe yaraje ndamuhamagaye ati wambabari ukaza muzana ku ngufu akajya afasha nyine nkamumusigira nkajya kwirirwa nshaka amata no gushaka y'ibitaro n'iki cyakora leta yacu ukabyara
baramamagara ku murenge wa Ndera barambwira ati twumvise ibyago wagize twifuje kuguha mituweli y'ubuntu bashyira mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bakajya bamamata oya leta yacu ni nziza pafe ntabwo nkubeshye buriya n'igihe oya ubu nonaha young generation ntimwashobora kumva ubwiza bwa leta dufite ariko umuntu wese mukuru uzubwenge wabayeho kuzindi ngoma ntababonekereza imana itwambitse mbona ntabwo bakumva uburyo kimuzehe wacu ahubwo imana izambabarire yirambire irira ingoma nyinshi baramamagara ku murenge bama ikintu bita shisha kibondo umwana amaze gutaha tumaze gutaha akajya muha igikoma mwana wanjye yarezwe na leta shisha kibondo iyo nayigira nase ko nta mata nagiraga ntanka nari ntunze nta bundi buryo bama shisha kibondo nkajya nyifata nanjye nkajya nywaho rumba nkajya nkashigisha nanjye nkanywaho nanjye tutangiye kubona ubuzima buri kugenda buza mbona kana karakuze kageze imyaka ibiri mfata icyemezo pafi ndavuga ati n'ubundi naho ndi mugore nzashaka naka nanone Bruce bara urumva y'ubutare yarahagaze turuko nabuze ubwenge ari ibigeragezo byaje hanyuma nongera naka Bruce baronge baramfata banyori ya antikarongi njya kwiga noneho amashanyarazi kuko ibutare nigaga icyo bita BIT ariko ikarongi bampa kwiga amashanyarazi electrical engineering hari abanyeshuri bashobora gukura iki kiganiro benshi banzi banyitaga pasteri muri sepo nagezeho niyo nubashywe nk'umuntu mukuru nyine urumva nje nk'umupapa abanyeshuri burya bagira discipline cyane barokore barubahana bakanyubaha ukabona harimo bakansasira mu bintu nazibagirwa n'agaciro abana bo muri ikarongi bamaga ariko sibo gusa n'abayobozi b'ikigo baranyubahaga nuko ndiga umwaka umwe nabwo urangiye Imana itagira isoni wa mwana wanjye arwara uburwayi bukomeye amungu igufwa pafe umbana mfite umwana ubana n'ubumuga wa mwana wanjye yabaye ikize ni ibintu byisanye yesu mbari ikintu kimbabaza n'ubu ko nta bushobozi mfite bwo kuvuza umwana usikabyuka akandagije utuno nitwari gukandagiza namujyanye ririma udokiteri w'iririma ahita amushyira mu mushinga ngo bajye bamukurikirana bamuhe urukweto rurahenda icyo gihe baramukorera dutahana n'igiceri cy'ice cumi dutahanye dusubiye gufata urukweto nyuma y'amezi atandatu dusanga umushinga bamukuyemo turataha n'ubu nta rukweto kwa rukweto rutuma ibirenge bireshya amagura areshya protege urumva arahengetse gutya kubera kuveze kuryama gihe kirekire kitumye gutya nimbi gufuka ryariteye ntubimbaze ntabwo nzi ibyo ari byo gusa igufuka ryaramunzwe ducishe muri radiography mu igufuka rya harimo umwanya gutya harimo umwanya ntabwo amagufuka akorera naho bakakubwira ko yabagwa agakira aho bita hari Kanombe kuri militari biriya bitaro bya gisirikare ngeze uyu umuspecialiste bamwita Edimo arambwira ngo ntabwo umwana aka kanya twamukorera sajari cyangwa kumuoperasiyo kumubaga kukereka nakura ngo turamutse tumubaze byamugereho ingaruka atahubwo azabibana tibirasaba kujya umukoreshereza urukweto ubwo kandi mbona biragoye birahenze so n'ubwo buryo ariko mentale ni muzima matane ni muzima kandi ibufuka riraryana kuruta ibindi byose riraryana rijya byuka akamwe ngo papa no kugenda ijya agenda akadedera ke kubita hasi imana naso nifite pa muri ubwo buzima bw'ishuri ubwo mbonye umwana ameze gutyo ndakaruka kaminuza nayo ndayihagarika ari ikintu kijya kindya na madama tujya mubwira tukarira twembi kuba ndafite risanse kubera ibigeragezo pa teho komera twiganye n'abantu bakomeye twiganye karongi abanyeshuri bamwe barangije bamwe bambaye inyomenyeri n'abasofisiye hari umuhungu w'inshuti yanjye twa Christian twarangije rimwe twararangirira ijo ejo bundi barambaye bavuye kuri cadete abandi bakora mu bigo runaka cyane n'akazi umunsi wa none mfite nicaye mu rugo ku buzima bubabaje bw'ishuri bukomeye
Rero wavuze ngo Imana igira aba professeur, omo majo si professeur. Uwe bigerageza ku bantu kubigisha kwihangana. Reka soreza ha. Ubwo ikindi gice kijyanye n'ubukwe Imana yampindura amateka, wenda wambaza cyangwa uzabifatira umwanya niyo wadusura mu rugo urebe n'ubuzima tubayemo, urebe n'uwo mwana mvuze. Hari igihe tutanga ubuhamya abantu ntibemere ibyo tuvuze pafi, bakagira ngo wenda nukwiriza cyangwa iki. Oya, ntabwo nge naje kuri kamera ngo nirize, ahubwo biraterwa n'umubabaro. Ariko kandi nanaguhumurize nkubwire ngo komera shuti yanjye, wowe neza amatwi, Imana iwe umugisha pafi. Hari ikindi warenzaho? Oya, muri mashize amagambo yashize nabakubeshye. Hari ibintu ushobora kumva ukagira ngo wenda namakabya nkuru. Imana ifite uburyo icishamo abantu mu bigeragezo byabo. Uruganda rw'Imana ndiracyari rugari kandi gukurucamo. Nyemerera maze nka kino. Rakoze. Teo. Karame. Ibyo bintu byose ko byakubayeho. Hara kanunu kamarenga Imana yaguciraga nibuze ngo kumbwire ngo dufite abantu bageragejwe Imana yababwiye, dufite n'abageragejwe Imana itababwiye, kandi bayowe n'umugabo president w'abageragejwe witwa Yobo. Yobo yageragejwe nta jwi ry'Imana na rimwe, nta nakantu Imana yamuburiye nibuze ngo umubwire ati umwana wanjye ngiye kukugerageza ukomere. Ariko dufite n'abandi bagiye bageragezwa Imana yababwiye ati ngiye cisha mu ruganda ndagutunganyije ariko si nk'ifeza, ndi magambo meze gutyo, nibuze bigatuma uvuga uti nta kibazo mfitanye n'Imana, reka nihanganira ibi. Nabonye iryo jambo naryo rikomeza umuntu, wowe nta na kanunu kuko urumva ugeragejwe cyara nyinshi ntabwo oya ahubwo kuva mu bwana ya ntabwo ibigeragezo byose biza Imana yaguteguje. Icyo ni cyambere, ntabwo Imana ishobora kuguha ibyo kurya ngo iguteguze. Hari ibintu biza direct bikaza bikakwikubitaho. Cyangwa icya kabiri, ari ibintu biza wasabwe warasabwe ku bwayo ubona urabizi ko ntabwo yabitekerezaga ibyamubayeho. Njyewe rero narasabwe nasabwa ni na Satani kugira ngo agerageze arebe no kwizera kwanjye nuko nakomera. Mbona ahubwo mbona ari umugambi w'Imana, kuko nabwo kuva natangira kugeragezwa bigeze nigeze byinubira, ntabwo nigeze mbyinubira kuko mba nzi ko hari ishuri ry'Imana. Ntabwo Imana yigeze ibimbwira ko ngomba guca mu bigeragezo, ahubwo mbona biza ariko nkagira ihishurirwa ko ari ikigeragezo ngezemo, nkambara imbaraga zo kukibamo nkakomera. Yego, nkakomerera muri cyo. Buriya ntabwo profesor ajya gutanga ikizamini ngo banze gukopeza, ntabwo cyaba ari ikizamini. Gusa nyine hari abantu bajya bajya kugeragezwa Imana ikavuga ati hari ishuri mugiye kwiga. Gusa ikindi Imana yambwiye mu minsi ishize, yarambwiye ngo impamvu kaminuza zawe nazihagaritse nayihagaritse y'ikaronyi, wari untereye umwana wanjye wari umutaye ngo uri kujya kwiga, irambwira ngo uziga, nabigizemo uruhare. Urumva nafashe umwana ndamujyana kandi naramuruhanye, Imana yampaye ishuri ryo kurera, ndangije fata umwana ngo ndamujyanye ngo ngiye kumusigira abandi ngo ngiye kwiga. Numvaga nashaka kuzongera gushaka umugore. Icyo ni ikindi cyico cya kabiri, tuzagera part 2 ijyanye noneho n'urushako rwanjye rwa kabiri, buryo kinashatse ni ibintu tuzabwira abantu. So reka mvuge kuri ijambo ryitwa kwihangana. Kuki Yakobo avuze iri jambo? Igice cya gatanu, rwandiko rwa Yakobo igice cya gatanu umurongo waho wa karindwi. Aravuze ngo kwihangana no kutarahira no gusenga no kuyobora abayobye. Nuko bene data mwihangane mugeze umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro, ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'umuhindo n'iyitumba. Muba ariko namwe mwihangana, haleluya, mwikomeza imitima kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye, amen. Umurongo waho wa cumi n'umwe haranditse ngo mwibuke yuko abihanganye tubita abanyehirwe, Imana ishimwe. Dushaka kubwira abantu ko kwihangana nicyo cyonyine cyazakugeza mu bwami bw'Imana, kuko nubwo umvuga ngo naciye mu bigeragezo
yonza kuba nafite umutima cyase nafite umwuka wera unshoboza kwihangana nanjye byari kumvamo ibyo kurera umwana nkamuta nkamujyana mu bigo birera ariko umwuka wera yaraje ama kwihangana kwihangana rero ntabwo ari ikintu cyoroshye ahubwo burya n'Imana pafi kwihangana n'Imana cyangwa ingabire ntabwo abantu bose burya bihangana harabo binanira Imana ikumere kwihangana mu bigeragezo urimo mu ntambara rwana nabyo nazo mu rugo rwawe ari iyo umuntu ashaka umugabo cyashaka umugore yabona ibintu bibaye mu rugo umugabo ntiwaruzi imico afite umugore ntiwaruzi imico ye biba bisaba ko wihangana mama bisaba ko wihangana papa kubera iki Yakobo avuze ijambo rikomeye aravuze ngo bene data mwihangane abasabye ikintu gikomeye kuko tukiri mwisi aravuga ngo mwihangane kandi mugezeho umwami Yesu azaze ntabwo kwihangana ari iby'ubu ntabwo tewe uyu munsi wa none narangije urugendo rwo kwihangana kuba madamu yarapfuye ntabwo byavuze ko ibigeragezo byarangiye kuba umwana mfite umwana ubana n'umuga ntivuze ko ibigeragezo byarangiye ahubwo ntegetswe kwambara imbaraga z'ibindi bishobora kuzaza nyuma ntazi umubare wabyo kubera ko ndacyari mwisi Imana ishimwe Imana ikomere kwihangana pafi Imana idushoboze iduhe kwihangana tuba abagabo nyabagabo twikomeza imitima kuki Yakobo avuze gutyo aravuze ngo kandi Kuko umuhinzi arindira imyaka y'ubutaka irindira yihanganye agiye inama aravuga ngo namwe mwihangane kuko kuza ku mwami Yesu kugize gute kutwegereye muri make nishatse kubwira ngo ihangane kuzageza Yesu agarutse ntabwo ihangana mu gitondo nimugoroba ibivemo ndasoreza kuri ijambo Yakobo avuze 11 yaravuze ngo kandi mwibuke ko abantu bihangana ari abanyamahirwe ubu nanjye ndahiriwe n'umunyamahirwe pafi kuko kwihangana ndagutunze reka mbashimire rero muri make tutexemo ibintu bitenze biba bibi abantu batutazabarambira uhamye bwanjye bitwara igihe nabukishije kuri radio nabukishije kuri radio umucyo mwijoro ryihumure nca kuri radio inkwaro plito yacu Life Radio nabukishijeho abantu benshi baranzi ariko nongeye kongera kubabwira abantu kuri Beura babwira ngo muba abagabonya abagabo mwihangane ikindi turi mu bihe bigoye bisaba kwihangana kubera ko ukubwije uko bukeye satana afite amayera agenda ahindura strategy rero namwe mwihangane mwikomeza imitima kandi mu bagabonya abagabo Yesu Kristo agiye kuzagutwara itorero atazasanga kwihangana kwaragabanutse muri wowe Imana ibamera umugisha mwankurikiye reka nsoreza hanyuma nkuko wabi zabigekana nyinda byemeye kiti cyakabikiza tuzaji kwa tuwa kusuwe murugo. Yendo tusavire madama ure nganzira. Kwa yeah. Tuzawa sura. Ya. Yeah. Hanyi matokani ile. Ariko. Nagusa mga mfuga kashkwi gato ya gurucho yende kuri mikoro. Mkuchani. Nanjibu jata angaje. Sio pafama ichi. Ahugo njine kubira ko. Nwa soyo kisomu ni kutuigisha njine warijize. Mgani mubu wana bizi chane. Tekereza abanyeshuri batabizi ntabwo nzi umuntu wese dukurikiwe mu darimo ariko warakoze kwihangana merci kandi abantu benshi batekereza ko ijambo kwihangana abantu ryumva nabi kuko iri jambo kwihangana ntabwo risobanura gutegereza ukarindira igihe kirekire ahubwo risobanura uko witwara mu gihe utegereje mu gihe utegereje ku Imana gutabara ku Imana kugirira neza uko witwara muri ibyo bihe nibyo Imana yita kwihangana ntabwo ari ikibazo cyo gufata umwanya munini ukabitegereza ngo Imana izabikora na gato kuko ari igihe ufata uwo mwanya munini ari amahora kindi wabuze aho ujya wagize gute ariko iki Imana yita kwihangana na attitude umuntu agira ategereje cya gisubizo yihanganye rero bene data kwihangana Imana ivuga no kubikizwamo no gukiranuka no gukomeza kwiringira Imana nubwo wabona itari kukumva ntabwo kugeragezwa ari ingaruka z'ibyaha umuntu yakoze nta nubwo kugeragezwa ari igipimo cy'urukundo rucye Imana gukunda umuntu wese dukurikiye abyumve
kandi gusenga ntusubizwe si kimenyetso cyangwa se suko Imana ibitakumvishe ahubwo iceceka yumvishe kandi si gitangaza na Yesu bibiri tugaragaza incure eshatu zikomeye yasenze Imana ntivuke ariko igakora igakora kanyuma nusoma Zaburi ni igitabo kinini kirimo ibintu byinshi ariko kirigizwe n'amasengesho menshi cyane igice kinini cy'ayo masengesho hejuru ya 80% ntago amasengesho ashubizwa nagasubizwaga nyamara abantu bigisha inkuru za Dawidi iyo bazigishe basomye mu gitabo cya Samweli icya mbere n'icya kabiri babona buri sengesho Dawidi yasengaga arasubizwaga ariko muri Zaburi nibwo tugaragaza ko atasubizwaga ariya ni makerero y'ubuzima bwa Dawidi tubona yasubijwe niyo wanditse igitabo cya Samweli yahisemo kwandika ariko Dawidi we niwe wiyandikiye Zaburi noneho bibutse ko Dawidi siwe wanditse Samweli wanditse Samweli n'ubuhamya bwa Dawidi aduhamo ariko Dawidi wiyandikiye Zaburi nibwo muzabona ko amasengesho yose basenga adasubizwa kandi mujye mubishimira Imana kuko bibamo umugisha ukomeye cyane itandukaniro rya Dawidi na Samweli na Sauli nuko Imana yo yitreningiye cyangwa se yagerageje Dawidi kugira ngo abushitse kwiri ubwami ariko Sauli na Abisiraheli bamwishakiye Theo dusengere Imana igumugisha turagushimiye ko nta wera nkawe uri inyangamugayo ibyo ukora byose biratunganye ntabwo twakugisha impaka ngo kubera iki bigenze gute kuko ibintu byose bikora ufite impamvu nsenge umuntu wese udukurikiye kuri Beura kugira ngo ahabwe umugisha nawe akanya ke yaduhaye umwanya yafashe yumva ino video numuho umugisha kandi nsabye umugisha Pafire na umuho umugisha kuba yaduhaye ikaze umpere umugisha abantu bari hanze aba diaspora bose aho bari abari mu Rwanda bari muri Afrika muri rusange umuntu wese ukunda ijambo ryawe ukunda ubuhamya nahabwe umugisha nawe kandi senge umuntu uri mu bigeragezo umuhe kwihangana umukomereza imitima umutima kandi umbabarire uzaduha ubwami kugeragezwa ni kimwe ariko no gukiranuka tukazageza imeruka ni ikindi duha imbaraga zidushoboza gukiranuka mwuka wera w'Imana bidufashemo kandi uko tugeragejwe ujye wihutira kudutabara ku bw'isezerano waduhaye waravuze ngo ubwo wageragejwe ubasha no gutabara abageragezwa bose tutabare tutararengana utube ugufi nyiringabo ubikore nk'ukuri Imana kandi niyo utabikora niko umugabo bita Sadurake Meshake na Abedinego basenze uravuga ngo Imana yacu basha kudukiza ariko kandi nahe tadukiza uravuga ngo twe twapfa tukiringiye na wadukura muri ibi bigeragezo cyangwa nubidukuremo natwe dushoboze duhimbaraga tubashisha niyo twabipfiramo ariko tugapfa tukikwiringiye duhe kwihangana ariko duhe no kukwiringira no kukwizera kuko igihe kiraje kirasohoye kugira ngo uzo twara umugeni kandi umugeni wihanganye umugeni utariho ikizinga n'iminkanyari ngaho bana nanjye ubane n'umuntu wese umugisha utanga ukomeze kutubaho uhere none ukageze iteka ryose mu izina rya Yesu amen.